nzu. Ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe. Umva nkubwire, amateka Imana igiye kuyahindura. Fata wowe icyari hasi ugishyire hejuru. Mu yandi magambo, zamura kwizera kwawe. Mu yandi magambo, zamura ibyiringiro byawe. Mu yandi magambo, zamura kwizera. Haleluya! Turasoma ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, ibice byaho ni 21. Tugiye gusoma duhereye ku murongo wa 31. Ezekiyeli, ibice byaho ni 21, turasoma duhereye ku murongo wa 31. Haranditse ngo: "Ni ku Mwami Uwiteka avuze: ikureho igisingo, wiyambure ikamba. Ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe." Haleluya! Icyari hasi ugishyire hejuru, kandi icyari hejuru gicishe bugufi. Nzabyubika rimwe, nzabyubika kabiri, nzabyubika gatatu, nabyo ntibizongera kubaho kugeza igihe nyirabyo ubifitiye ubushobozi azazira, nanjye nzabimuha. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Haleluya! Imana yacu niyamamare, icyubahiro n'ikibe cy'Imana, Umwami w'abami yamamare. Nkuzaniye ijambo rikubwira ngo: humura, dore Imana irabyubitse. Humura, dore Imana irabyubitse. Imana yubitse imigambi y'incakura, Imana yubitse imigambi y'abarozi, Imana yubitse imigambi y'abakonikoni, Imana yubitse imigambi y'abapfumu. Hari ibintu byari biri ku buzima bwawe, ibyo bintu byari birimo birakurwanya, hari ibintu byari birimo birakunaniza, hari imbaraga zari zirimo ziragutsikamira, ariko nonaha nkuzaniye ijambo rikubwira ngo: humura, dore Imana irabyubitse. Dore Imana irabyubitse. Umva nkubwire, dore Imana irabyubitse. Ijambo ry'Uwiteka riravuze ngo: ni ku Mwami Uwiteka avuze. Ntabwo ari umuntu ubivuze, aha ntabwo ari njyewe mbivuze. Ni ku Mwami Uwiteka avuze, niko Kirisiti Umwami w'amahoro avuze. Hari ibintu byari biri ku buzima bwawe bihagaze nk'umusozi, hari ibintu biri ku buzima bwawe bitajya bisinzira, hari ibintu biri ku buzima bwawe, Imana itugirire neza, ibyo bintu bijya bikunaniza, bijya bikubuza amahoro, bijya bikubuza amahwemo, bijya bikubuza uburyo. Bya bindi uryama byo ntibiryame, bya bindi usinzira byo ntibisinzire, bimwe birara biguhagarikishije umutima, ibyo ngibyo Imana irabyubitse mu izina rya Yesu. Hari indwara zari ziri mu buzima bwawe, izo ngizo Imana irazubitse. Izo ndwara Imana irazubitse mu izina rya Yesu. Hari inama zari ziri gutegurwa hirya no hino, zitegurwa n'incakura. Hari abantu barwanya ubuzima bwawe bari barimo bategura inama zo kukwica, bari barimo bategura inama zo kukugirira nabi, ariko umva, izo nama Imana irazubitse. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Ariko hari abantu bari muri iri teraniro Imana yubikiye imigambi y'incakura yari iri ku buzima bwabo ngo bazamure. Haleluya! Hari abantu bari bafite ibintu, Imana y'amahoro itugirire neza, byari bibahagaritse umutima. Imana iravuze ngo irabyubitse. Niko Uwiteka Nyiringabo Imana avuze. Haleluya! Imana iravuze ngo irabyubitse. Abarokore tuvuge cyane ngo amena. Imana irabyubitse, Imana irabyubitse, Imana irabyubitse. Icyubahiro n'ikibe cy'Imana. Imana irabyubitse, icyubahiro n'ikibe cy'Imana. Hari iyo ndwara yari iri mu buzima bwawe, Imana irayubitse. Hari ayo madeni yari ari ku buzima bwawe, Imana irayubitse. Imana ishimwe. Iri jambo ryavuze ngo: ni ku Mwami Uwiteka avuze, ikureho igisingo, wiyambure ikamba. Ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe. Hari ukuntu byari bisanzwe, hari ukuntu bari bakuzi, hari ukuntu abantu bakumenyereye, hari ukuntu byari bisanzwe, ariko Imana iravuze ngo ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe. Hari ukuntu byari bisanzwe ku buzima bwawe, hari ukuntu byari bisanzwe muri famille y'iwanyu. Hari ukuntu byari bisanzwe mu rugo rwawe, hari ukuntu byari bisanzwe ku bana bawe, nibo bajya kwiga bakazana amanota ya nyuma, nibo baba ba nyuma mu ishuri, kandi minerval wishyura ingana n'iy'uwa mbere, ariko bakagenda bakaba ba nyuma mu ishuri. Ntabwo Imana rero iravuze ngo ibyo ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe. Uri umukobwa, ninde uhora upfusha ubukwe? Ni wowe. Imana iravuze ngo ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe. Ninde w'umushomeri utagira akazi? Ni wowe. Imana iravuze ngo ntabwo bizagumya kumera nk'uko byari bisanzwe. Icyubahiro n'ikibe cy'Imana. Ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe. Haleluya, Imana ishimwe. Hari ukuntu byari bisanzwe iwawe ari intambara, kurya ari ibibazo, kwishyura inzu ari ibibazo, amadeni ari amadeni, ubukene ari bwinshi. Hari ukuntu byari bisanzwe, ariko Imana irivugiye mu n'akanwa kayo, iravuze ngo ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe. Imana ishimwe, haleluya. Ariko sinzi niba hari umuntu uzi uko byari bisanzwe ngo azamure haleluya. Niba hari umuntu uzi we uko byari bisanzwe, hari ukuntu uzi wawe uko byari bimeze mu buzima bwawe, hari ukuntu byari bimeze, icyangira ari cyinshi, igisuzuguriro ari cyinshi, ibintu byanga, uhorana ikintu cyo gutenguhwa buri gihe. Imana itugire neza. Ubuzima bukugora, ubuzima bugucanga, ubuzima bukuyobera, ariko umva, habayeho kuvuga ngo ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe. Ariko umva icyo kintu, ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe. Ariko wanyakiriye ukavuga ngo amen? Wanyakiriye ukavuga ngo amen? Amen. Amen. Ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe. Ntabwo bizakomeza, ntabwo ubukene buzagumya kuguhagarara ku gakanu. Izo ndwara ntabwo zizakomeza kuguhagarara ku gakanu. Reka reka, zisezerere. Imana iravuze ngo ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe. Sezerera abazimu, sezerera iyo karande yari iri ku buzima bwawe, uyisezerere. Imana ivuze ngo ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe. Ngo fata icyari hasi ugishyire hejuru, ngo kandi nurangiza icyari hejuru gicishe bugufi. Imana y'amahoro itugirire neza. Fata icyari hasi ugishyire hejuru, nurangiza ufate icyishyize hejuru nacyo ku buzima bwawe, nurangiza ugicishe bugufi mu izina rya Yesu. Umva ikintu cya mbere Imana ivuze, iravuze ngo ntabwo bizakomeza. Haleluya, Imana ishimwe ko bitazakomeza kumera nk'uko byari bimeze, kuko uko byari bimeze byari bibi, uko byari bimeze byari igisuzuguriro, uko byari bimeze wari umubabaro, uko byari bimeze. Ariko Imana ishimwe ko ivuze ngo ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bimeze, ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe, ntabwo ariko bizakomeza kugenda. Imana y'amahoro ije kurema ikintu gishya. Imana y'amahoro ije kurema ikintu kidasanzwe. Imana y'amahoro ije kurema ikintu cy'imbaraga. Imana y'amahoro ije kukwihishurira. Imana y'amahoro ije gucecekesha buri mbaraga zose z'abazimu n'abadayimoni. Imana y'amahoro ije gucecekesha buri mbaraga zose z'abarozi. Imana y'amahoro, Imana y'amahoro, Imana y'amahoro yumvishe gutaka kwawe, yumvishe kurira kwawe, yumvishe amaganya yawe, yumvishe agahinda kawe, yumvishe umubabaro wawe. Kristo wabambwe, uwo mubabaro yawumvishije, ako gahinda yakumvishije, ubwo buribwe yabwumvishije. Arangije aravuga ngo ntabwo bizagumya kumera nk'uko byari bimeze, aravuga ngo ntabwo bizagumya kuba nk'uko byari bisanzwe. Imana y'amahoro ishimwe cyane, ntabwo bizagumya kuba. Haleluya. Ubuzima bwawe bihora byisubiramo, amateka ahora yisubiramo, amateka ahora yisubiramo. Buri uko ubonye. Fiancé, uba ubizi ko bizapfa nk'uko ubushize byapfuye. Buri uko ubonye akazi, uba ubizi ko uzakavamo nk'uko ubushize wakavuyeho. Ariko Imana iravuze ngo ntabwo bizagumya kumera nk'uko byari bisanzwe. Imana ishimwe. Uko byari bisanzwe byari bibi, uko byari bisanzwe bikari agahinda, uko byari bisanzwe wari umubabaro. Imana itugirire neza. Buri uko ubonye urugo, uruvuga ngo ruzasenyuka nk'uko urwa mbere rwasenyutse. Ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe, ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe. Sinzi niba unyumvishije. Niba unyumvishije, zamura icyubahiro cy'Imana. Niba uri muranyumva, zamura icyubahiro cy'Imana. Ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe, ntabwo bizakomeza kumera, ntabwo, ntabwo, ntabwo. Iwawe iyo wishyuye inzu ku kwezi, ugutaha uba uvuga ngo bazansohora mu nzu. Ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe. Umva nkubwire, amateka Imana igiye kuyahindura. Fata wowe icyari hasi ugishyire hejuru. Mu yandi magambo, zamura kwizera kwawe. Mu yandi magambo, zamura ibyiringiro byawe. Mu yandi magambo, zamura kwizera. Haleluya! Ufate icyari hasi ugishyire hejuru. Nurangiza uvuge ngo nzabaho, uvuge ngo nzakomera, uvuge ngo ndi umutsinzi, uvuge ngo ndi umunyamugisha, uvuge ngo ndi umwana w'Imana. Fata icyari hasi ugishyire hejuru. Uwiteka Nyiringabo Imana niko arimo avugana nawe. Fata icyari hasi ugishyire hejuru. Uwiteka niko arimo avugana nawe. Arangije aravuga icya mbere, yavuze ngo nzabyubika rimwe, nzabyubika kabiri, nzabyubika ubugira gatatu. Haleluya! Imana y'amahoro ishimwe cyane. Nzabyubika rimwe, nzabyubika kabiri, nzabyubika ubugira gatatu. Imana ishimwe ko ifashe ibyo bintu byose, ubwo burwayi bwari buri ku buzima bwawe, yewe urwaye uburwayi bw'umugongo we, Imana irabwubitse mu izina rya Yesu. Yewe urwaye uburwayi bw'amavi we, Imana irabwubitse mu izina rya Yesu. Imana irabirangije, Imana irabirangije, Imana irabirangije, irabwubitse, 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 niko Imana ivuze, irabwubitse. Umva nkubwire ma, Imana irabwubitse. Ako gahinda kawe Imana irakubitse. Ubwo bugumba Imana irabyubitse. Ubwo bugumba, buzima bw'ubugumba mama, ubwo buzima bw'ubugumba, buzima butabyara, Imana irabwubitse mu izina rya Yesu. Iguhaye kubyara. Umva nkubwire, iguhaye kubyara. Imana y'amahoro ishimwe. Wagize ibintu usezerera, ariko gira ibintu usezerera ubibwire ngo bye bye. Gira ibintu usezerera ubibwire ngo bye bye. Usezerera ubukene ububwire ngo bye, kuko Imana irabwubitse. Sezerera amadeni uyabwire ngo bye, kuko Imana irayubitse. Sezerera inzara, sezerera inzara uyibwire ngo bye bye, Imana irayubitse. Sezerera ubuzima bw'ubusiribateri, Imana irabwubitse mu izina rya Yesu. Imana ikuremeye ubuzima bushya. Haleluya! Oh, Mana we, Imana ikuremeye ubuzima bushya. Nzabyubika rimwe, nzabyubika kabiri, nzabyubika gatatu, nabyo ntabwo bizongera kubaho. Imana irabyubitse, nabyo ntabwo bizongera kubaho. Mana yubitse umubabaro wawe, nawo ntabwo uzongera kubaho. Imana yubitse agahinda kawe, nako ntikazongera kubaho. Imana irabyubitse, Imana irabirangije, Imana ikubambiye amahema kuko ari Imana ishobora byose. Imana irabyubitse, inshuti y'umusaraba. Imana irabyubitse, Imana irabyubitse ma, Imana irabyubitse. Huye n'ukuboko kwiza kw'Imana. Iyi Mana yabyubitse, byose birarangira. Iyi Mana yabyubitse, abantu barabimenya. Iyi Mana yabyubitse, abantu bamenya ko wavuganye n'Imana, abantu bamenya ko wavuganye na Data. Iyi Mana yabyubitse. Haleluya! Yesu we, Yesu we, Yesu we! Mana ishimwe ko nonaha yitamuruye. Ko nonaha yigaragaje, ko nonaha Imana igusuye, ko nonaha Imana igeze iwawe, ko nonaha Imana yivanze mu byawe. Imana irabyubitse. Ni wowe uzi ibyari biri ku buzima bwawe, ni wowe uzi ibintu byari bikugoye. Ariko buri giti cyose Data atateye cyari kiri mu mubiri wawe, akirandura, cyubike mu izina rya Yesu. Buri giti cyose Data atateye cyari kiri mu mubiri wawe, buri ndwara yose Data atateye yari iri mu mubiri wawe, isohokemo igende mu izina rya Yesu. Buri gisuzuguriro cyose, ayayaya, Imana y'amahoro ishimwe cyane, igisuzuguriro cyose kive mu buzima bwawe, kuko Imana ari Imana ishobora byose. Ngo nabyo ntibizongera kubaho, ngo kugeza igihe nyirabyo ubifitiye ubushobozi azazira, nanjye nzabimuha. Imana itugirire neza. Nabyo ntibizongera kubaho, nabyo ntibizongera kubaho. Oh, haleluya! Nabyo ntibizongera kubaho. Imana irabirangije mu izina rya Yesu. Nabyo ntabwo bizongera kubaho. Yo, ubwo buzima bwagusumbuwaga, ubwo buzima, ariko Mana shimwa, Mana, kuko ndamahoro, nubwo amagambo yanjye ataba menshi, ariko shimwa Mana kuko ndamahoro. Ariko uzi gutegura projet, ukazitegura uzizeye, ukazijyana imbere mu maso, wakwigira imbere ibyawe ukabona biranze. Ariko uzi kuba wari ufite inshuti, ukabona zose zigenda zikuvaho igitondo n'ikigoroba? Ariko uzi kubona ibintu byawe nta kintu na kimwe kiramba? Uzi kubona ibintu byawe nta kintu na kimwe gihagarara ngo kibe kiri stable, ibintu byawe byose bijagaraye, mu mutwe wawe ari akajagari, mu mubiri wawe ari akajagari? Birumvikana, n'aho uryama aba ari akajagari, ibyawe byose ari akajagari. Ariko umva, reka nkubwire, Imana irabyubitse, Imana irabyubitse. Imana ivanye akajagari mu mutwe wawe. Mana y'amahoro, vanye akajagari mu mubiri wawe, kuko ari Imana ishobora byose. Imana yavuze ngo irabyubitse. Akira kugirirwa neza n'Imana, akira kurengerwa n'Imana, akira gusetswa n'Imana, akira guhindurirwa amateka, akira kwimurirwa imisozi. Imisozi yari iri imbere y'ubuzima bwawe, Witeka Nyiringabo Imana arayimuye. Aravuze ngo azabyubika rimwe, azabyubika kabiri, azabyubika gatatu, nabyo ntibizongera kubaho. Umurozi wakurogaga, Imana iramwubitse. Imana itugirire neza, iramwubitse. Hari abagambanyi, Imana irabubitse. Uwiteka arabyubitse. Ibyagusumbuwaga byose, Uwiteka arabyubitse. Akira kugirirwa neza n'Imana, humura ry'Imana ryakire, niko Imana y'amahoro ivuze. Akira ukuboko kwiza kw'Imana, kandi akira kurengerwa n'Imana mu izina rya Yesu. Imana irabyubitse, Imana irabyubitse. Akira umugisha w'Imana muri iri teraniro. Igitinyiro cy'Uwiteka nikiboneke kuri wowe. Haleluya, haleluya, haleluya! Imana irabyubitse, Imana irabyubitse. Imana y'amahoro, Imana y'amasezerano, Imana Elishada, Imana ndiho, Imana rubasha, irabyubitse yo kabyara. Imana ishimwe. Imana y'amahoro itugirire neza. Imana irabyubitse, Imana irabyubitse. Kureho igisingo, wiyambura ikamba. Imana itugirire neza. Ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bimeze. Ariko ubu bundi ubuhanuzi ukeneye ni ubuhe? Ni ubumeze gute? Ariko Imana itugirire neza. Niba utakira buno buhanuzi, ubundi ukeneye ni ubuhe? Imana y'amahoro itugirire neza. Akira ubwo buhanuzi mu izina rya Yesu. Ni ubuhanuzi butavangiye, ni ubuhanuzi butavangiye, butavangiye. Nushaka kubyandika ahantu, uze kongera usubire muri aya magambo. Oh, uraza kumva imbaraga n'imbabazi z'Imana. Ezekiyeli 21, umurongo wa 31. Ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bimeze. Imana ibaha umugisha, Kirisito abagirire neza. Imana iguhereze umugisha. Urakoze, gubwa neza.